cyane cyane iyo bifitanye isano n'idini ye nuko agomba kuba afite aho abikomora muri korani cyangwa se muri suna cyangwa se mu basuhaba b'intumwa y'imana muhammadi sallallahu alayhi wa sallam kubera ko abasuhaba ntacyo bakoraga usibye ko babaga barakize ku ntumwa y'imana sallallahu alayhi wa byo guhozaho ngo ijuma nziza juma mubaraka cyangwa kubipositinga cyangwa kohererezanya amafoto cyangwa n'ibindi bintu bisobanuye ibyo ngibyo ku musijyuma ibi ngibi ntabwo bizwi ku ntumwe y'imana nsura allaha uriya wasilamu nta nubwo bizwi ku basoho b'abantumwe y'imana nsura allaha uriya wasilamu nta nubwo bizwi ko uwo ari we wese mu bamenyi idini isilamu ko yagaragaweho n'uyu muco ibi ngibi ni ibintu bikurwa mu bantu bigatoragurwa mu muhanda bidafite isano n'idini ya isilamu ahubwo inshuro nyinshi usanga bifitanye isano n'ibihimbano bityo ibingibi bikaba bidakwiye ku muyisilamu ko abihozaho cyangwa se abigira umuco cyangwa se ko abikora ariko biramutse ari nk'igikorwa umuntu akoze rimwe mu gihe cyangwa se nk'uko nk'uwo wenda yamenyereje kwifuriza umunsi mwiza buri munsi nk'iduwa ariko atari nka ibada nk'iduwa ariko atari nka ibada hanyuma aho bitandukanira n'iduwa isanzwe ni uko ubusanzwe umuntu buri munsi ntabwira ngo ugire uwa mbere mwiza hanyuma na buri munsi ntabwira ugire uwa gatandatu mwiza cyangwa se ugire uwa kane mwiza iyo yibanze ku munsi w'ijuma nk'umunsi w'amasengesho ibingibi bibafitanye isano n'ibihimbano kubera ko binazwi ku bantu bamenyereweho ibihimbano batanazwiho gukurikira intumwa muhammadin isabu w'abasiramu bityo iyo bimeze gutya si byiza ko umuyisilamu yimenyereza akabone n'ubwo yaba we agambiriye eduwa gusa atagambiriye ibada yindi yihariye ntabwo umuyisilamu akwiye kwisanisha n'abantu babi ahubwo agumana igitekerezo cye niba arinde eduwa ashaka gusoma akaba yayisomera mu we ariko aramutse ayisomye rimwe na rimwe atagambiriye iyo icyo gihimbano cy'ababwira ngo ijuma nziza ibyo ngibyo ntacyo byari bitwaye